Amasazi y'umukara ni amasazi adasanzwe, atari hamwe tumenyereye, kuko ni amasazi atarya, kubera ko yo ntabwo agira igifu. Icyo ashobora cyonyine ni ukunywa amazi. Noneho ayo masazi atera amagi, ayo magi agashyirwa mu byasigaye ku meza. Tuvuge wariye umuceri, wariye ibirayi, wabihase, wagize ute, ibyasigaye, iyo myanda, tugashyiramo ayo magi. Noneho ayo magi akituraga. Ayo magi yamaze kwituraga, nyuma akavamo inyo. Izo nyo noneho akaba arizo abantu bagaburira amatungo mu gusimbura soya ndetse n'indagara. Amatungo turavuga ku ngurube, ku mafi ndetse no ku nkoko. Izo nyo icyo zikora mu ndyo y'amatungo ni intungamubiri, ni amaporoteyine. Ni ukuvuga ni ugusimbura, ni amaporoteyine gusa. Noneho umworozi avangamo na bya bindi bisanzwe, ibitera imbaraga ndetse n'ibindi yasanzwe avanga, ariko icyo akora we ni ugusimbura amasoya gusa. Ni ibintu buri muntu wese yakorera ku giti cye. Icyo bisaba ni uko umuntu agomba kuba afite imyanda, ni ukuvuga ngo ni ibyo bisigazwa byo ku meza, ko umworozi aramutse asimbuje soya yakoreshaga ku kigero cya 50%, yabasha kwikorera indyo iri munsi y'amafaranga 300. Ubu ngubu umuntu iyo agiye ku isoko bigeze hafi kuri 600, ariko ukumva niba umworozi ageze aho kwikorera indyo iri munsi y'amafaranga 300, ni igisubizo. Ikindi gihari ni uko izo soya bakoreshaga ni ziboneka akenshi buri gihembwe, igihembwe cy'ihinga kirangiye, rimwe na rimwe zikanabura, kuko natwe tuba tuzikeneye. Ni ukuvuga ngo hariho ikintu umuntu yakwita nka competition hagati yacu n'amatungo, natwe tugomba kurwanya imirire mibi muri twebwe. Ubwo rero akaba ari igisubizo kuvuga ngo amatungo tuyashakire ibyo arya, natwe dufate iyo soya. Rero ni igisubizo kuri twebwe, kuko izo nyo umuntu yashobora kuzibona buri munsi, ariko soya buri munsi ntabwo byabasha kuba ko iboneka.